Iminsi myinshi, nongeye kuguha ikaze kuri YouTube channel ya Didier Joy. Nshimira abantu bakoze subscribe kuva iyi channel nayihindura, kuko izi video zabaga ku yindi channel, ntangira kuyishyira mu Cyongereza, birangije nzigarura ku iyi channel iyi ngiyi uri kureba aka kanya. Ariko mbashimiye ko abantu barenga 3000 basubscribinze, bakanakomeza kureba izi video. Nari naragiye herera, maze imyaka 3 ndi mu bindi bintu bitari gukora izi video, gushakisha ubuzima tu. Ushobora kwibaza ngo rero ndagarutse bimeze gute? Ubwije ukuri, ntabwo ndamenya niba ngarutse bya nyabyo kongera gukora video, ariko bitewe na comment na reactions iyi video iri bugire, nibwo nzafata neza neza umwanzuro w'icyo nkwiriye gukora. Icyo nakubwira ni iki rero: gahunda iracyari ya yindi, ni ugusharinga ubumenyi, gusangizanya ubumenyi, n'ikindi kintu cyose wakwifuza ko navugaho ushobora kubyandika muri comment, noneho nzabisoma, noneho mfate umwanzuro w'icyo tuzakora ukurikiyeho. Gusa uku kwari ugushimira abantu barenga 3000 bongeye gukora subscribe kuri iyi channel, bakaba banareba video zanjye. Murakoze, bye.